Do, so, mi, do, so, so, do, si, do, mi, re, do, re, do. Mi, mi, re, do, re, mi, do, so, la, la, so, fa, mi, fa, so. Do, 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 so, mi, do, re, mi, re, do, la, si, do. Reka duhindure n'irindi jwi. Do, mi, so, mi, do, mi, so, do, si, so, la, so, fa, mi, fa, re, so, so, do. Do, so, la, si, do, re, mi, fa, so, si, so, fa, mi. Do, mi, do, re, mi, fa, so, la, so, mi, fa, so, do. So, so, do, si, do, mi, re, do, re, do. Mi, mi, re, do, re, mi, do, so, la, la, so, fa, mi, fa, so. Do, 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 so, mi, do, re, mi, re, do, la, si, do. Do na so. Ugomba gukunda umuziki ukawiyibutsa aho waba uri hose. Ndabasuhuje cyane, nitwa Haragirimana Theophile, iyi channel yitwa Ndabakunda TV. Ndabanza kubiseguraho, ubushize hari ukuntu twakoze video muri condition zitari nziza, twiga urufunguzo rwa fa, ariko ibyo ari byo byose ubutumwa burimo nabonye bwumvikana nubwo video itabashije kugaragara. Ariko uyu munsi wenda ndabigarukaho gatoya kugira ngo turusobanureho gato, twongere tugire icyo turuvugaho. Ariko ahanini isomo ni nababwiye ubushize ni iryo kuntu tuzaza twiga amajwi abiri atandukanye. Nabahitiyemo soprano na bass. Tugiye gukora ino myitozo. Ahangaha muri kubona urufunguzo rwa solo, aya majwi arimo ahangaha ni amajwi ya soprano, aya ngaya ari hano hasi mu rufunguzo rwa fa yo hasi ni amajwi ya bass. Ariko mbibutse ko kugira ngo indirimbo ubundi ibe yuzuye iba igomba kuba ifite amajwi ane, harimo soprano, harimo alto, hakabamo tenor na bass. Uburyo ashyirwamo ni ukuvuga ngo iyi porte ya mbere irimo soprano nk'uko nari mbibabwiye, munsi ya soprano hakaba hari alto, noneho kuri iyi ngiyi hakabanza tenor hano hejuru, munsi ya tenor hakajyamo amajwi ya bass. Ni uko ziririmba. Ariko kubera ko ibyo ngibyo ntahita mbibihutira kubigezaho, reka tubanze dukoreshe amajwi abiri yonyine, soprano yonyine na bass. Mbere yuko tubikora ariko ndagira ngo mbibutse, ese amanota ashakwa gute kugira ngo umenye ko utibeshye? Mbere na mbere, iyo uri mu rufunguzo rwa solo ugomba kumakinga sure ko urufunguzo rwa solo rufungurirwa ku murongo wa kabiri wa porte, ariwo uyu nguyu uturutse hasi. Aho hantu ruba rufungurirwa hano biba bisobanuye ko aya manota yose aba ari solo. Iyo umaze kubona solo n'andi manota biba byoroshye kuko uba ubizi kuyakurikiranya. Aho ni kuri solo. Kuri fa rero twize n'ubushize, ngira ngo wenda niyo twari dukwiye gutinda kuko niyo twize igihe gitoya. Inota urufunguzo rwa fa ni urugo rwihese gutya, rwo rushyirwa ku murongo wa kabiri wa porte uturutse hejuru, umwe, ibiri. Noneho bigahita bisobanura ko aya manota yose ari aha ngaha azaba ari fa. Ni uko nguko ushaka amanota. Ubwo uru ni urufunguzo rwa fa, uru ni urwa sol. Reka nze dukore imyitozo noneho muhite mubona uburyo ki bihuzwa. Niba na ngombwa wenda turareba no mu gitabo utundi twitozo dukeya kugira ngo tubyumve kurushaho. Hano wasoma utera n'igipimo cya 2/4, kuko nibyo biba byanditseho. Kugeza ubu ngubu turacyarimo kwiga igipimo cya 2/4. Mesure ya 2/4 nirangira, tuzahita twiga n'izindi mesure, ibindi bipimo. Okay, noneho hano turasoma ngo do. Iyi ngiyi ni do yo hejuru: do, do, so, ra, so, fa, mi, do, re, do. Murimo murabyumva? Ni ukuvuga ngo iyo ugeze kuri branche, nababwiye ko utera gutya ukanazamuka, mu gihe ahangaha umanuka rimwe ugahita wimuka ukazamuka ugeze ku rindi, bitewe n'uko izi ngizi, izi bazita noire ebyiri, nizo ziba zingana na branche imwe. Ni nayo mpamvu tumanura umurongo tumaze kuzigira ebyiri, ariko twagera kuri iyi ngiyi imwe tugahita tuwumanura kubera ko birangana. Nicyo gipimo cya 2/4. Rero tubisubiremo: do, do, so, ra, so, fa, mi, do, re, do. Noneho iyo ugiye muri basse, noneho uvuga gute? Mwibuke aya manota ari hano araba ari fa, ayaba ahari yose. Ubwo iyo umaze kubona fa rero, ushaka andi manota witonze, uravuga uti fa, mi, re, do, ugahita ubona ko iyi ngiyi ari do. Nta bintu bikaze. Niba wumvise uko nabasobanurira aka kantu, uhita ubona uburyo ushaka amanota hano. Hano turimo ngo do, mi, so, fa, re, re, do, la, so, do. Icyo gihe rero iyo mvuze ngo do, mi, aba ngaba baravuga ngo do, do. Ni uko nguko ubijyanisha. Ubwo tubaye turi babiri cyangwa se tubaye turenze babiri, bamwe bafata aya majwi ari hano hejuru, abandi bagafata ayo hasi bakabijyanisha. Ubutaha wenda nzafata nk'akantu k'aka audio cyangwa se k'akavideo karimo amajwi yose ajyanye, uretse ko nigeze kubikora muri video zashize, ariko nzabigaruka kugira ngo wenda mubyumve neza kurushaho. Ariko ibyo twabaye dufashe kano kanya ni ibyo ngibyo. Ni ukuvuga aya ngaya, warangiza ukavuga aya ngaya yo hasi, ariko muri babiri mwese muyajyana icyarimwe kandi mugacunga ko bihuza. Reka dufate n'utundi twitozo duke mu gitabo ko kuri izi mfunguzo zombi ko ari ebyiri, turebe uburyo usoma amanota yo muri fa n'uburyo usoma amanota yo muri sol. Okay, noneho tugende ku byo nari maze kubabwira. Nababwiye yuko urufunguzo rwa sol tugiye kurujyanisha n'urwa fa. Mwibuke yuko urufunguzo rwa sol rufungurirwa hano ku murongo wa kabiri wa porte uturutse hasi, bikaza kuvuga yuko aya manota aya araza kuba ari sol ari kuri uyu murongo. Mu gihe fa yo amanota azaba ari hano niyo azitwa fa. Ubwo ni ukuvuga ngo ahangaha nta fa irimo, ariko urabibara nyine iyo ugiye kubitekereza uhita uvuga uti niba iyi ngiyi ari hano hakabaye fa, ubwo bivuze yuko ahangaha yaba ari mi, iyi ikaba re, ugahita ubona do, ukaza kumenya impamvu uhereye kuri do muri uru rufunguzo rwa fa. Ni ibyo ngibyo none bimaze kubabwira no mu kanya. Reka tugerageze gukora ino myitozo iyo muri clé de sol ariyo soprano, tugaruke tuvuge no kuri iyi ngiyi yo muri clé de fa ariyo basse, hanyuma twumve uko amanota tuyasoma. Do, turahera hejuru. Ikindi ni uko ubu ngubu iyi ni mesure ya 2/4: ta, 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 umanura akaboko n'akazamura. Nubwo bitanditseho ariko biragaragara, kuko nababwiye ko branche iyo igiye, iyo bayishyizemo bagahita bamanura uno murongo bita insozagipimo cyangwa barre de mesure, biba bisobanuye yuko ubwo igipimo cya mbere kirangiye, kandi branche igira ibihe bibiri, icyo kumanura n'icyo kuzamura. Mu gihe hano noire ebyiri muri kubibona, nabwo bamanuye uno murongo, bivuze ko izi noire ebyiri n'ubundi zirangana n'iyi branche imwe. Kadusome amanota: do, do, so, mi, do, so, so, do, si, do, mi, re, do, re, do, mi, mi, re, do, re, mi, do, so, ra. Fa, mi, fa, sol, do, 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 sol, mi, do, re, mi, re, do, la, si, do. Mwabonye twakomeje gukoresha aya ngaya yo hejuru mu rufunguzo rwa sol, kuko tuba tukiri muri soprano. Reka tuvuge no muri basse, mwumve noneho uburyo ki tuye tuyasoma. Hano uravuga ngo do. Murabizi ko iyi ngiyi ari do, mwabibonye impamvu iyi ngiyi kuba do. Do, mi, so, fa, do, mi, so, mi, do, mi, so, do, si, so, la, so, fa, mi, fa, re, so, so, do, do, so, la, si, do, re, mi, fa, so, si, so, fa, mi, do, mi, do, re, mi, fa, so, la, so, mi, fa, so, do. Okay, nibyo ngibyo. Ndumva mubonye imyitozo ihagije yabafasha kugira ngo mwumve neza iri somo. Ubutaha nifuzaga ko twareba noneho andi manota adahuje ibihe n'aya ngaya. Twari tumaze iminsi twiga iyo bita blanche, arizo izi ngizi, kandi twagiye twiga n'izo bita noire zisiribanze gutya. Mbabwira ko noire ebyiri ziba zingana na blanche imwe, ariko ubutaha tuzagaruka ku yo bita ama croches na double croche. Noneho nyuma yaho tuze twiga ibyo bita silences cyangwa se incecetse. Ntiwibagirwe gukora subscribe. Ndashimira abantu mwese, mwese, mwese mwamaze gukora subscribe kuri iyi channel ya Ndabakunda TV. Ndashimira abantu mwese mujya munyandikira, mukampa comment, inyunganizi n'ibindi bitekerezo bitandukanye. Mwese, mwese, mwese ndabashimiye. Kugira ngo isomo ritaba rirerire, reka tugarukirize aha ngaha. Ciao ciao, naho ubutaha.